Reka tubashimire mwese abakomeje gukurikira ibiganiro bya Class TV, twiza komeze neza aho muhereye hose, haba ari mu Rwanda, hanze yarwo, i Burayi, muri Amerika, muri Aziya ndetse no mu bindi bice ntavuze. Reka kandi dushimire mwebwe mwese mudahwema gukora subscribe cyangwa se gushyira comment cyangwa se like kugira ngo mukomeze mwibonere ibiganiro bimeze neza. Mu minsi yashize twarimo tuganira cyangwa se twarimo tuvuga ku bintu bitandukanye, ariko twibanda cyane ku myidagaduro, ndetse n'uyu munsi akaricyo kintu dukomeje gukoraho. Mukano mwibaza se uwo tugiye kuganira uyu munsi ninde, cyangwa se ninde cyase ni cye cyamamara uyu munsi tugiye kuganiraho. Ngira ngo benshi bakomeje kumva amakuru agiye atandukanye mu minsi yashize, aho umwe mu bahanzi bakomeye cyane hano muri East Africa, ngira ngo mwahise mumwumva, nta wundi ni Diamond Platnumz, we n'umukunzi we w'umunyakenyakazi bita Tanasha Donna. Byavuga ko bibarutse imfura yabo y'umuhungu. Nibyo koko amakuru agiye avugwa, abantu benshi cyane bagiye batera comment mu buryo butandukanye, ariko igihari cyo nuko uyu muhanzi w'icyamamare muri Tanzania ndetse na Tanasha bibarutse, ariko bakabigira ibanga. Gusa Tanasha yakomeje kugenda bihakana, avuga ko bataribaruka, mu gihe nyamara benshi bakomeza kuvuga ko bibarutse, bikagenda bivuga inkuru zitandukanye, bamwe bakabyemeza abandi bakabihakana. Ariko rero igihari cyo nuko ku munsi wo ku itariki ya 2 z'ukwezi Kwakira 2019 nibwo uyu muhanzi n'umunyakenyakazi w'umuhanzi akaba n'umunyamakuru nta wundi ni Tanasha Donna, bivuga ko bibarutse imfura yabo, ariko akaba umwana wa kane wa Diamond Platnumz. Ahangaha rero Diamond Platnumz abinyujije ku rukuta rwe rwa Instagram, yashyizeho ifoto ateruye uruhinja, iherekezwa n'amagambo agira ati isabukuru nziza kuri twebwe. Isabukuru y'umuhungu we rero ikaba yahuriranye n'iya Diamond, nawe wizisaga isabukuru y'amavuko. Ariko tutarava ahangaha guys, abantu benshi bakomeje kwibaza ibibazo bigiye bitandukanye, bavuga ati ni gute Diamond ahuza isabukuru ye no kuvuka ku mwana wabo. Bamwe batangiye baza ibibazo bitandukanye, batanga Diamond ntabwo yaba ashaka gukomeza kuvuga cyane mu itangazamakuru, cyangwa se gukomeza gushyira twa dukoryo twakunze kuzana ku bantu. Benshi bakomeje bavuga ko rero bisa nkaho ari ukubeshya Diamond ashobora kuba yaribarutse umwana we mu byumweru bishize, cyangwa se mu minsi ishize, akaba yabihishe kugira ngo akunda bihuza n'isabukuru ye, akomeze avugwe nk'uko bamwe mu byamamare baba bakunze kubikora cyane, cyangwa se bakunda kumva ko guhora mu binyamakuru ibyo bituma bakomeza kwamara. Ahangaha rero benshi bakomeje kubivuga, abandi barabihakana, abandi barabyemeza, ariko icyo twavuga cyo nuko umwana wa Diamond yavutse. Kandi rero n'ibyatumye na Tanasha aterura akavuga ko yibarutse imfura yabo, ubwo yabinyuzaga kuri Instagram ye, nanone akaba nawe yarifuje umwana we isabukuru nziza. Twabwira ko Tanasha Donna na Diamond bibarutse nyuma y'igihe kirenga umwaka, cyangwa se bamaze umwaka bakundana, kandi ubona ko baryoheye n'urukundo. Abenshi rero bakomeje kugenda bavuga ibintu bitandukanye kuri iyi couple. Bamwe bati batandukanye, bamwe bati bananiranywe, abandi bati imiryango yabo ntago yumvikana. Ariko igihari cyo nuko bo bakomeje kunga ubumwe, bakabana, ndetse bakaba bageze naho babyara n'imfura yabo. Ngira ngo rero amakuru menshi agiye avugwa, cyangwa se yagiye atangazwa kuri couple, twe nka Class TV tuba tugenda tuyabashakira. Ariko igihari cyo nuko bamaze kwibaruka imfura yabo y'umuhungu, akaba n'umwana wa kane mu bana ba Diamond, ndetse bikaba binavuga ko Diamond ashobora kuba afite n'undi mwana w'imyaka 7 uri ku mugore, cyangwa se ufitwe n'undi mugore, umwana Diamond akaba ataramubona. Ni amakuru agenda acicikana mu itangazamakuru bigiye bitandukanye, ariko tukazaba tugerageza uburyo bwose kugira ngo tubabonere aya makuru kandi aze asukubiye. Rero iki gihuha rero cyuko Diamond ashobora kuba yarabyaye mu minsi yashize umwana akaba yabihisha,